Munsi nasuye umumama akora ibintu bitangaje, arivuze kutubwira byinshi kuri business ye. Ubu nuko mutari kundeba, ariko ufite urukweto mu ntoki rukozwe mu budodo. Natangira utwibwira ndetse na business ukora. Murakoze, nitwa Umukumbu Rwanita Dumdamu. Business yanjye nkora inkweto mu ndodo, nkuko mubireba ngenda nkora style nyinshi y'inkweto mu ndodo. Niko kazi kanjye ka buri munsi. Ibi bintu byantangaje cyane, kubera ko nari nzi wenda ko bashobora gukora inkweto mu migwegwe, mu mpu cyangwa se ibindi bintu, ariko kwicara ukaboha imishumi y'urukweto paka yuzuye ukoresha, sinzi niba ukoresha intoki cyangwa imashini, uraza kutubwira iki gitekerezo cyavuye? Ntago nkunda no kugira ikibazo ko abantu babambaza wabyigiye he, ariko mu by'ukuri ni kumwe internet nyine, ukaba uriho ukabona akantu ukubona karakwenteresheje, byaba ari ibikoreka bakoreka n'inzira zo kubikoramo, ugafata umwanya wawe ukabikora. Afet nuko byaje ngiye nabonye akweto gutya bari kugakora abazungu, ndavuga akantu kari keza karankurura, fata umwanya wo gukora kanjye. Wari usanzwe uzi kuboha, warabyize nyuma? Wabwiwe n'iki ko hari ikintu ushobora gukora kigakunda? Kukireba ni kimwe, yego ukagikunda, ariko kumenya kugikora nabwo ni ikindi, cyane ko wenda internet hari ubwo bari kwihuta, baricaye barakwigisha neza urabifata, cyangwa wari usanzwe uzi kuboha n'ubundi? Kuboha nari nzi, nagaruka kuboha kudasanzwe. Mu by'ukuri muri primaire twigaga gukora amafurari yacu gant, naho ngaho nibyo nari nzi gukoresha crochet, muri make nari mbizi. Kandi nibyo dukoresha crochet iri kudoda, zino ndodo ya crochet isanzwe nibwo nizo tudodesha. Rero nari nzi ibyo no muri secondaire twaradukoraga muri chômage, ugakora nk'agafurari, muri make gukoresha nari mbizi. Nkibona ko ariyo bakoresha, nibyo byankuriye ndavuga ati nagerageza nkikora ko kujya nambara. Nuko byaje muri matsi. Business rero urayitangiye, watangiye mu gihe kingana iki? Umaze nk'imyaka ingahe uyitangiye? Natangiye nko muri 2018, niho numva nsa n'uwabitangiye. Muri 2018 ubona bigenda, ubona ari bimaze kuba business koko, cya kintu watangiye uvuga ngo reka ngerageze, abantu baje kugikunda ku buryo ushobora kubifata, cyane ko imunsi dufite ikibazo cy'abadamu, abakobwa bavuga ko imirimo yabuze, ndetse ni muri rusange n'abagabo nuko, ariko wowe wabashije kujya ku mbuga nkoranyambaga, ujya kuri YouTube cyangwa se n'ahandi urabyiga, ubasha kuba wakuramo ikintu, icyo kintu ubwo bumenyi umwanya wataye cyangwa se wafashe, reka ndeke kwita ko utaye ko wavuyemo ikintu kizima. Hari icyo wabyaye, ubona ushobora kubyara ikintu cy'amafaranga, ni business? Ego, ni business mu by'ukuri. Nabitangiye atari ibintu nagize birebire, ariko nyambaye abadamu natuzi dukururwa n'ibintu tureba. Badamu nyine bakambwira wambaye kantu keza, wakaguriye nanjye nkorera ibintu nk'ibyo ngibyo. Birangira rero mvuze ati ibyo bintu ni byiza burya, ubwo ngo mukorere nkamukorera, ari nawe nagiye nkorera for free, nkabakorera ntabaciye amafaranga, kuko nyine numvaga ari nka service mbahaye, kuko bishimiye akantu nambaye nkabakorera gutyo. Ariko nyuma nza kubona ni ibintu bifatika, bigira naho ndeka akazi nakoraga. Wari ufite akazi ureka ko wakoraga uza kuboha inkweto? Yego, nari mfite akazi kamemba amafaranga, ndangije mbona bino bintu bigiye kunsa umwanya munini, kuko nari maze kugenda ngira amakomande menshi, uje wese nkorera, uwo ngo akabwira undi akabwira undi, biratangira byavuga gutyo. Mbona ntago nzabifatanya n'akazi ndi gukora, mpitamo kimwe rero, cyane ko kwikorera n'ubundi niyo aba ari vision yanjye, ndavuga ati sibwo nambonye icyo gukora mu bintu by'imikino, ariko imikino ndimo irangira ibaye ibikorwa nyabikorwa, aribyo bingibi muri kureba. Rero biramfasha, ni business. Aka kazi rero nkisengera amatsiko y'uburyo bunguka umwanya urukweto mbere na mbere, kugira ngo nkuru urukweto mbona na gasandari keza nahoze nkigera, nanjye mumbwire ko kambereye, kugira ngo urangize imishumi y'aka gakweto ni sandari mu bwoko bwa sandari, kugira ngo kuzureka gutwara nk'igihe kingana iki? Biterwa n'inkweto nkaka ufite nyine, nkaka nkahoze bipima akanka umunsi umwe nararankarangije. Uwafashe ubudodo cyangwa uda iyi mishumi kuyidoda, nibyo ndi kukubwira, mishumi kuyidoda umunsi umwe ufite umwanya uhagije urakarangiza, waba udafite umwanya uhagije iminsi ibiri, yego ukagakora kakarangira. Iminsi ibiri wujuje sandari imeze neza? Yego, iyi ngiyi. Ariko urabona ko itandukanye n'izi zindi, urabona ko ari style zitandukanye. Iyi ngiyi ni iminsi itatu, iminsi ine, urabona ko iri mu bwoko bwa buto. Biterwa, iyi ngiyi n'umunsi ntabwo warangira, biterwa. Ya, biterwa n'iyo turi gukora. Hanyuma iyi business rero isa nkaho itoroshye, kubera ko kudoda nabwo ubwabyo ni ibintu bisaba kwitondera. Uyunguka mu buhe buryo? Ugenda ukagura amatapi, ndabibona wenda ushobora kugura tapi yo hasi wowe
ukajya guteresha imishumi cyangwa se niwiterera uraza kutubwira uyunguka mute I business nago yunguka nago ukakanya yasitangira kunguka cyane kubera abanyarwanda nyine hari ikintu babireba yahita bona ari ibintu biri gukorwa n'umuntu baziranye cyangwa mu Rwanda kumva hari ikintu wabitesheje agaciro urumva nago biratangira kugira inyungu nyinshi cyane ariko ubona ko ibyiza biri imbere uko ngenda mbibona anaje ndabisobanukirwa mu kintu wakabonye nawe kakagukurura buriya yo nako akakura kuno gakunze wayama ni muri ubwo buryo ariko ibona umuntu atabyumva ramba okay ndagukorera kuyo ushaka ahako kubuzi kuzamukura aba kriya ukabikora muri ubwo buryo ariko irunguka nago yabura kutagutunga uko biri kose nkuru rukweto ruba rutanze igishoro cy'amafaranga angana iki ruba rwamagaze 2007 2007 karwungukaho nkangahe buriya twumve ko wenda utunguka cyane mu bakiriya kandi nanone nawe ntiwihende ntuhombe ukurikije n'umwanya wabitaye umubijyanye n'amafaranga biterwa no kumvikanye no mukriya ya nago ungoka ari kimwe hari nuza kagira ati umva ndagwa amafaranga nchaka kandi akagwa amafaranga menshi bitewe no kuno yishimiye ibintu yabonye ukora ya bijyanye n'amafaranga kashi gutya nago specifying akubera ko biterwa n'umuntu muri kumvikana ariko wakabije ntabwo ushobora kunguka amafaranga ari munsi y'2000 kame yego umva ko ni business na akazi wabaye wunguka amafaranga atari munsi y'2000 ntabwo ari akazi gaciriritse kabisa nubwo ari akazi ushobora kwicara mu rugo kadoda umuntu ashobora kuza tapo bira bintu by'inkweto se buranta abantu baguciye intege ntabantu baguciye intege bitangira nago babura cyane nk'umuntu wabwiye nguretse akazi uje kwicara mu rugo kadoda inkweto wowe yaransetse cyane yarambiye ati bira bintu byo kwirwa wijomba amakroshe urukumva ntuzabivamo mbese bamindura umusazi ndagira ati nduva nabikunze nge byatewe n'urukundo nari mbifite kuko ntabigira urukundo bari banciye intege kubera babonaga nijomba amakroshe ntaranabimenya iki bakangabireke ngende komeze gukorera amafaranga yandaga nzabimenya kandi bizagenda neza hanyuma turimo tugenda dusoza ariko ntabwo twatandukana ntakubaje kumbagamiza uhuriramo nazo kuko abantu benshi bagira gutangira ariko ukabona none ugezemo usanze ibyo wizeraga kuri tele bitandukanye n'ibyo ubonye ugasanga wenda buhiye n'imbogamizi nyinshi ikintu cyabaye nk'ikiguci intege ukavuga ngo sinshobora kuba narabaze nabi buriyo ubwo nangaga akazi nkaza kudoda izi nkweto ntagiye wigeze wumva uduse ku cyemezo wafashe ibyo ntago ngeze mbidutaho kuko rendi mu byo nari nakunze kandi none numva mbikunze iyo nambaye agakweto nakoze mba nakoze muri style nshaka muri kara nshaka muri design nshaka mbese myambara numva nishimye cyane ntago njya numva ncitse intege imbogamizi zo ntago zabura kubera ibikoresho birahenze urumva inkweto ikaguhagara 2007 urumva utangirira mu 10 mu gucuruza rero urumva ni imbogamizi nkeka ko kuya biba bitukana byo hanze n'uwaranguye hanze newe ugasanga nyine nawe araguhenze imbogamizi z'ibikoresho hari n'utuntu mba nkeneye mu mutwe nkavuga ati inkweto nayishyira aka kandi ko nkagashaka nkakabura kangati ubwo ngo uzagatumiza mu Bushinwa nkabureba amafaranga bigiye kumagarara imbogamizi n'iz'ibikoresho hanyuma ariko muri rusange ni business ishobora kuba yakunguka gira ubutumwa usangiza rero abakobwa abagore ndetse n'abasore muri rusange batazi kubyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga cyane ko ariyo navuga ngo yaguhaye igitekerezo cy'ikintu wari usanzwe ushobora gukunda wenda wabona wari n'umudesign simbize kuko nabonye zishushanyije cyangwa zikoze mu buryo bwinshi butandukanye wa muntu utinya kuba yakwirekura ngo atangire business cyane afite igitekerezo ariko akumva kitazagenda gira ubutumwa umusangiza namubwira ko haje ntago ari byiza gucikira nge ku kintu wakunze wewe cyane se watangiye uragerageza byibuze 6 mois ukavuga ati mu mezi atandatu cyane se mugiye ikintu runaka nzabona ko ndi gukora cyangwa se ndi kwibeshya rero namubwira nimba afite igitekerezo nashiremo imbaraga udafite igitekerezo nawe nakagiye kwinjoyinga gusa habaho kwinjoyinga ariko ukabyaza n'umenye uburyo ubonye nimba uri kumbuga nkoranyamagara ibintu byinshi bigisha guteka bigisha ibintu byinshi jya ufite intego apana kumara megabytes za gusa rero navuga ati tuzibyaza inyungu kuko nange urabona ko nayibyaje inyungu hanyuma turimo dusoza ariko ni ikibazo cya nyuma none ngiye kukubaza mu myaka isa nkaho ari ibiri twavuga umaze ukora aka kazi ikintu gifatika mu buryo bufatika uvuga ngo nakuye mu wenda ashobora kuvuga ngo naguze igikoresho cyo mu nzu nari nkeneye mu mafaranga nakuye muri iyi business mu rugo ndahaha wenda se cyangwa se nange nikemurira bezo zanjye nk'umudamu niki kintu ubona mu buryo bufatika wakuye muri aka kazi ya ibyo uvuze byose birakorwa hakiyongeraho no kuba narigura mu mashine yanjye ari mashine zimwe na zimwe zinyenda zibiteranya nizitera nizishira mani mihaiti
nagiye nikuremo amamashini yo kubyikorera ko mbere natangiye ngenda kureba umuntu akamfasha iki n'icyo akananjaginga cyane rero ubu ngubu ponoma nyine mfite imashini zanjye nibyo wavuze byose ndabikemura ku giti cyanjye reka tugushimira nita wakoze cyane ku mwanya waduhaye uzi no kuganira uri sharp cyane nta kundi ibi bintu bitagutunga kandi twizere kuri gutanga umusaza mwiza ku gihugu ndetse n'umuryango wawe murakoze cyane